So nizere yuko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu wakohereza ijwi kuri WhatsApp, wowe wavuga udashaka ko umuntu wenda yumva ijwi ryawe, wavuga akagenda amagambo, wavuga akagenda amagambo. So nta kindi rero nyine, uza kuri WhatsApp nk'ibisanzwe, ukarebamo umuntu ushaka kwandikira. So urugero nk'uyu nguyu wenda, reka turebe wese, reka ndebe uyu nguyu. Uza hano ugiye kwandika nk'ibisanzwe. Ese ukaza ahangaha kuri aka kantu kameze nka setting, ahangaha uri kuhabona, ukagakoraho. Yes, ukagakoraho nk'ibisanzwe. Ni ibintu byoroshye cyane, we imanza birebere. Aha uraza ukagakoraho, ugahita ujya ahangaha, ukaza ahangaha kubona ngiye karafunguye, ariko usanga kameze uko nguko uri kubibona, uku nguku niko usanga kameze. Iyo uhita ugakoraho kagasa uko nguko ubona, uko nguko mba nagafunguye. Yes, uhita uza ahangaha uri kubona, ukahakoraho, ukaza kuri aka plus, ugashakamo Ikinyarwanda. Aba ari indimi nyinshi cyane, haba hari indimi nyinshi cyane. Urebamo ururimi rwanyu urwo ari rwo rwose, haba harimo indimi zitandukanye, zose ni indimi. Reka dushakemo Ikinyarwanda, reka turebemo Ikinyarwanda kirera. Ziba ari nyinshi, ukibona ntabwo biba byoroshye. Mwese dukomeze tugishakemo. Gusa ntiwibagiwe gukora subscribe, ni ibintu by'ingenzi cyane. Yes, dukomeze turebe icyo twagira. Ikinyarwanda kiri, reka dukomeze turebe aka kantu kamara. Buriya hari ukuntu umuntu aba ashaka kwandika bikakuvuna, aho ushaka yuko hagenda amagambo, hagenda inyandiko hatagiye ijwi. Niwo mwanya rero ngo bikemuka. Sasa Ikinyarwanda icyo nagikozeho, ubona ko cyaje hano hasi, nari nsanzwe nyifitemo, uri kubona ko ya hejuru kirimo, ariko kuva nyemejeho kigiye hano hasi. Utsindagiraho cyane, ukazamura, utsindagiraho ukakazamura, ugashyira hejuru. Uri kubona ko mfitemo Ikinyarwanda, bibaye Ibinyarwanda bibiri, habayemo Ikinyarwanda. Ese nta kindi rero, gusa ndabakunda cyane. Gusa ndabakunda cyane, muri abantu beza, muri abantu beza kabisa. Ese nta kindi rero, waza ahangaha. Yes, ukaza ahangaha noneho uri kubona, ugatsindagiraho cyane ahangaha uri kubona natsindagiye kuri aka kantu, uri kubona ko nasizeho. Wowe ibyo ndi kuvuga, ibi ngibi ndi kuvuga muri kumva, uri kwiyandika, nta kindi, uri kwiyandika nyine, uri kura byagiye. Gusa nyine kuri subscribe nawe ubikore, ni ibintu byiza cyane, byaramfashije mu buzima, nawe bishobora kugufasha. Sinzi ukuntu ubikunda, ntabwo namenya ibintu ukunda, gusa kuri subscribe. Ndabakunda cyane, muze kugira iminsi myiza, dukomeze n'izindi video nabatayemo utuntu turyoshye cyane, nigereye urebe, ni ibintu byoroshye cyane, byoroshye cyane. Mugire umunsi mwiza, merci kabisa, muri abantu beza cyane, bakunda kugira umwumva mutamenya ahubwo. Ciao ciao.